Thank you.
dushimye imana igitukomeje tukiri mu rugo bwana sifira cyo ngiye ndashimira abavandimwe bahagagiriza bakomeje kwenyegeza ku gicaniro kugira ngo umurundo ukazi imana yo mu ijuru ibahe umugisha kuko mukibereye maso umurimo w'imana mukihamurahira mukabwira abantu ngo dufite gusubira inyuma ngo turimbuke kujya twatangije Yeshua ngo yabwiye abantu arababwira ati muze twicare tuganire Mose amaze gupfa ya imana yaravuze ngo mbashorere ndabashorera ndabazana mwabonye imana mwabonye amaboko y'imana ariko ko ndabona ukuntu mumeze sinzi gahunda yanyu ati none nimumbwire tuje nawe ariko icyo muvuga cyose umwanzuro mufata jewe n'inzu yanjye tituvamo twebwe ni ku mana bwana sifiwe aba nabo niko bavuga ngo ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke aba arahibwagiriza imana yo mu ijuru bamubisha nongeye gushimira abavuye kure y'umusasa barimo umuvandimwe hano bazanye n'umuvuga butumwa abavuye Bujumbura abaririmbyi bacu imana yo mu ijuru bagumye kuvuga ngo bafaye n'abacuranzi n'abaririmbyi ariko dufite abavuga butumwa bakomeye nibiba ngombwa tuzategura n'igikorane abavuga butumwa bave muri twebwe mwumve impano imana yaduhaye bwana sifiwe haleluya nongeye gushimira kandi abavandimwe batari hano imana yagiye ihindura amateka bamwe bisanga hanze nk'uko abantu bose baba bagenda rero ndashima imana kuko nabo ni ikingi ikomeye ntibibagiwe ntabwo nabo bavuze ngo dusubire inyuma nubwo bagiye hanze intambwe zabo ko ziravuga ngo ntakurimbuka kwizera kuracyari kutubwira ngo ubugingo bwacu nijoro bwana sifiwe nabo imana yo mu ijuru ibahe umugisha rero reka mfatikanye n'aba bavandimwe dushimire abantu bose bashyigikiye umurimo w'imana uwo dukora ndashimira uhereye kuri pasiteri hano n'abandi bose bagiye babanza urabizi ko metodiste uyu nguyu ni uwacu none ariko wenda wasanga ejo aza wahakorera ahandi niko bize bigenda uhereye kuwo twatangizanye revera mujishi niwe ngaho twatangiye hari n'abandi bose seretanduri uri ari Bujumbura Mutabazi na revera gadi n'abandi bose murabazi warasifiwe bariya bose imana mu ijuru bamufasha pasiteri niwe baserukiye turavuze ngo imana mu ijuru ikomeze intambwe zawe nizidasubira inyuma nimba itahira ikiri yayindi ngo tagusubira inyuma imana zawe ukakajyuje warasifiwe twongeye gushimira hari abantu nabo babaye inkingi ikomeye muri faya badushyigikiye bageze bakora mu ibanga abo ngabo barimo abayobozi abarimu bo muri metodisite bwana sifiwe nzanibuka agakando nzangatekereza mwarimu Nyamugwera bageze tuza kumukomangira dukeneye bateri nka saa yine z'ijoro twaza tugakomanga ariko ntiyange tukama tudekarara ngo umunsi wa gatatu barawuduhaye ntako yumvuga nyine akazuka agakingura mwataramana nageze avuga ngo tutaramanye nawe nabyo ni byiza bwana sifiwe hariho bari abamwarimu hariya pasiteri muri Betsaida uriya ni umuntu ukomeye kuri twe bwana sifiwe ni nka konseye tekiniki wa faya hariho mwarimu ngeza buhoro n'abandi barimu bose bamwarimu mutebutse bwana sifiwe harimo pasiteri wagiye hanze ibiganiro bariya abantu bakoze ibitangaza twageze tubwira bucya urabona ibintu by'abasore ntagira nk'akantu dukora nabi abantu baje kurakara bakatubwira ngo mukomere hari ukuntu umuntu w'umuyobozi iyo aza abona ikintu aragishyigikiye bakabona tuje ngo ubwo abandi nabo bati mukomere garuka nanone nyine reka ndasubira mbe responsable mfate inshingano bacahe ariko bakaducaha akazi bakatubwira ati mwahanwa akoze ibitari byiza bwana sifiwe aba bagabo bazabikora hari ababyeyi hano baducumbiye twatangiye tuba twinjira iwe udubika amaramayinga abiri hano kandi icyo gihe bamaduhera ku nzu ya mbere yo muri metodiste bagacumbi ya kabiri bagacumba iyinga rigashira tugera aho turavuga ati abantu twabaremereye dutangira kuzuza dusenga dutaha bwana sifiwe ariko kandi ntibanuge twe nitwe twavuze ngo reka tube turetse ababyeyi bose bo muri metodiste imana ibahe umugisha noneho haziramo n'abandi bo mu yandi mashingiro kandi nabo kubera ko bashyigikiwe n'abashumba babo pasiteri
ngese ngemhambona hafi usekhala mashini bona sezulu imani bawukugisha rero ndashimira abantu bose bakomeje kudushigikira kandi bazabumva kuko abagabo indahiro yabo bayikomeje imani bawumugisha aba bagabo rero tugiye gufatikanya n'abakobwa kugira ngo twigereze gukorana dufite abaririmbyi tugiye guheza abaririmbyi bacu baririmbyi muri ihangana mwabonye ko ndakorari nahaye abafaya tugiye kuririmba indirimbo ijwi ryanje rya sara ariko ndirimbe ntambikoro niyo ntagira uwo nkwaza ariko naje kuva ko naririmbye bona sivio reka abantu bafata amamikorofone ntange haleluya ahasigaye bari aba muri aba baririmbyi uza kubakonda igita yigire hino mubwire umwanya baza gukoresha baraza kugenda bahanahana umwanya n'abantu bazira bona sivuwe abaririmbyi nyine baba bafite uburyo bwabo batukumvikana noneho bibaye ngombwa ko abafaya turakubita igisirimba ariko kigufi kuko turaza kubona ibindi birebire murahitamo turaza gukubita igisirimba ntiturangiza abaririmbyi ngo abaririmbe bisanzuye numva baririmbanye naje n'iri jwi nuje kubaririmbisha nayo siko bimeze reka duhere imana icyo gutanga abarirwe haleluya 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 dufite gusubira haleluya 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 bona sifiwe bona sifiwe dufite gusubira inyuma turi kumwe haleluya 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 noneho ni hasi ikibazo ni kinini mureyo kwirundanya gusangiza abantu amateraniro yose si uko ntihagire ujye undi inyuma twese twipange muke gusa ntibereze kamera umugongo kuko nzafata imigongo dusige nyine ikibazo nyine kimeze neza Amukore warugwanye Amukose arasirawe Amukore warugwanye Amukose arasirawe Aritima yakusanze Amukose arangona Beje mama kokuwa Namenye kuri se w'imigisha Narayiza y'ibirenge Ega sina kuri kurewe Namenye kuri se w'imigisha Ima narayimu y'ibirenge Ega sina kuri kurewe Namenye kuri se w'imigisha Ima narayimu y'ibirenge Uzamu y'imigaza, uzamu y'imigaza Namenye kuri se w'imigisha Ima narayimu y'ibirenge Sí, sí, no, cura, cura. Sí, sí, no, cura, cura.
Thank you.